Mwiriwe muraho murakaza neza nk'ibisanzwe ngende nene hano tuganira ku tuntu tundi ubuzima bwo mu mutwe imibereho imibanire urebye byose tubivugaho hanyuma ikindi no ku bintu byose mvugiye hano ntabwo ari itegeko so ushatse urabifata ukabyemera washaka nubyemere ushaka kubifata nk'inama bashaka bikinjira hano bigasohokera hano uyu munsi tugiye kuganira nago ndi bube nsakuza cyane cyangwa tumaze iminsi dukora ibintu by'amavlog tutembera muri Canada uyu munsi tugiye kongera tuganire ibintu bijyanye n'ubuzima n'imibereho cyane suje ngiye kuvuga uyu munsi nkuko mwabonye ku mutwe w'iyi video tugiye kuganira kuri domestic violence so ni suje ndi buvuge navuga ko ndi buyivuge urebeye mu yindi lens cyangwa kuri ndi jisho niko navuga cyane kubivuga nari narapanze gukora video imeze nka gutya ariko ntarabona ikintu kimpushinga cyangwa niba ariko nabivuga so ubu kuri YouTube ahantu hose hafi ya hose huzuyeho Teta Sandra yakubiswe Teta Sandra no ikintu cyatumaga kuva na mbere nshaka kuvuga kuri iyi suje nuko nabonaga ku ma YouTube yenda tuvuge isimbi cyangwa Chita cyangwa nde yatumiye umugore avuga ukuntu yahohotewe none wareba muri commentaire twege nk'abanyarwanda twashyizemo ugasanga turimo kublaminga the victim aho kugira ngo tublaminge wahohotewe ugasanga ngo umugore niba yakubiswe ngo na makosa ye ngo yabigizemo uruhare ngo kuki utagenda ngo ibintu nk'ibyo none yituruho noneho byakomeye kuko biri kuri YouTube zose kandi hari n'amashusho ureba akiri fresh ukareba neza ukuntu umuntu ababaye ariko ukirengagiza ibyo byose wangiza ukavuga ati ngo nta makosa ya Teta ngo kuki atagenda ngo yenda ngo yabigizemo uruhare so ikintu cya mbere nshaka ku clearing out nuko nta muntu n'umwe ukwiye gukubitwa ngo ko yabigizemo uruhare like guhohoterwa ngo kubera like nta na sense bifite icya mbere umugore cyangwa mwashakanye muri rusange ntabwo ari umwana wawe ngo wamubwiye ngo pfukama ntiyapfukama urakubita n'abana ntabwo bakibakubita nkaswe umuntu mukuru mwahuye we hari numba ntari gusobanukirwa umuntu mukuru uramufata ukamukubita ngo kuko atakoze ibyo wamubwiye noneho kuri Teta aho bari kuvuga ngo nuko ngo asohoka cyane cyangwa ngo akundana ngo n'undi mugabo cyangwa akora iki it doesn't matter ibyo ntabwo ari business zacu gusa niba utari kumvikana n'umuntu murarekana amahoro kuko muri a team igihe mutari kumvikana murarekana ntago ukubita umuntu ngo ibyo bivuze ko bisubiremo nta kintu na kimwe nta explanation nimwe ibaho yumvisha yuko umuntu yakubise mugenzi we umugabo yahonze umugore we akamukura amenyo akamuca ibisebe akamukubita ku rukuta icyo cyose tuzongera no kujya tukibaza ngo ese ngo wari wamutwaye iki kuko yandi bisobanuro ndi butange muri iyi video birasa kugufasha gusobanukirwa impamvu ndi kuvuga ibi bintu so nyuma ndaza gusobanura impamvu abantu bahohoterwa batajya bagenda bamwe muri bo batagenda icyo ni cyo ndi buze gusubiza ndangiza iyi video yo mpamvu kwishikariza kwireba kugera ku munota wa nyuma ko biriza kugufasha gusobanukirwa so tumwe na tumwe nashakaga clearing out ibintu ndi bugende mvuga no ndabivuga mu buryo buri psychologique ndagenda nkwereka uko uwo muntu uhohoterwa cyangwa izo step zose aba yaciyemo mu bintu biri psychologique ni ibintu byakozwe n'abashakashatsi abapsychologue so icyambere tugomba kumva nuko iri hohoterwa cyangwa ino violence ikorwa muri cycle no kuvuga ngo ntago umuntu muhure ejo ngo mukundane ngo adatangira kugukubita no
ni cycle sinzi ukuntu cycle ni ukuvuga ngo ikintu gitangirira hano kikazenguruka kikongera kikagera aho cyatangiriye. So yenda ndaza kubishyira hano ku ruhande kugira ngo urebe cycle icyo bivuze n'ukuntu bigenda. Kuba ari cycle rero bivuze yuko buri muntu yahohoterwa. Mu by'ukuri no mu Rwanda abantu benshi bagiye bavuga ngo bamuhohotenga kubera ko ari Bugande, umva na hano kirazira gukubita umuntu, ni icyaha. But abantu nuvuga ngo ihohoterwa rishingiye ihohoterwa rikorerwa mu ngo ni ikintu cyahozeho kandi kitatazanashira. Gusa amategeko ni meza kuko bigabanya ukaba wabona uko ujya kurega n'ibiki byose, ariko no mu Rwanda ubwaho hari article nasomye yari yanditswe sinibuka NGO yari yaraje mu Rwanda gukora izo research. Hari n'abagore b'abaminisitiri bakubitwa, abagore b'abapasiteri noneho bo si wanavuga kuko aba agomba no guhishira umugabo we, anavuga ko yakubiswe kubera ko atari submissive cyangwa aticishije bugufi. Ibintu byinshi nk'ibyo, ari abantu babayeho mu ngo bakubitika, bakubitwa, bahohoterwa ko badashobora kubivuga. So ntitwirare nk'abanyarwanda ngo tuvuge ngo mu Rwanda ngo abagore ngo dufite ijambo, ngo ntago dukubitwa, ngo ntago duhohoterwa. Barahari benshi bahohoterwa ariko babiceceka batabivuga. So etape ya mbere nkuko nabibabwiraga, ntago muba mukimenyana ngo ahita gukubita, bitangira gahoro. Ni ukuvuga ngo iyo akikubona arakwidealizing, akakwadora, akakumvisha ukuntu uri umuntu w'igitangaza. Akantu gato nibagiye kubabwira nuko akenshi abantu bahohotera abagore mu ngo baba ari aba narcissist, bafite narcissism. Yenda nzabikoraho indi video ubutaha kugira ngo dusobanukirwe neza ubwoko, kuko mperutse mu Rwanda. So nenze ko abantu bameze gutyo baba hano gusa kuko baruzuye, ko no mu Rwanda nasanze buzuye. Byaba byiza umenye abo bantu kugira ngo ujye ubirinda kuko bangiza ubuzima bw'abantu. Ni yari umubyeyi wawe arakwangiza, umugabo arakwangiza, niyo yaba ari ku kazi. Abantu bari narcissistic no kubirinda tuzabavugaho mbere, ariko imwe muri trait yabo niyo ngiyo. So yo mu gihura akubwira ukuntu uri mwiza, ukuntu uri gitangaza, ukuntu nta muntu arakunda nkawe, ukuntu ufite ubwenge bwinshi, ukuntu ataba utamufite, ukuntu kuva yakomenya ubuzima bwe bwahindutse, ukuntu yaragiye kwiyahura, mwahura ukamusubizamo intege z'ubuzima, ukuntu umva akumvisha ukuntu nyine uri umuntu udasanzwe w'igitangaza ku buryo nawe wumva uri umuntu w'akamaro, umuntu urabyumva nawe nyine. Ikindi kintu nyine nakubwira nk'udusekret twakaba ati ngiye ntarahura nawe nakoraga ibiyenda, nakoreshaga ibiyobyabwenge, ntarahura nawe nta rukundo nagiraga, nta mutima nagiraga, nta muntu nitagaho, ntago nakundaga ibi n'ibi. Akakwereka ukuntu wowe igihe yakubonye, igihe mwahuye, mbese ari wowe buzima bwe. Etape ya kabiri rero arakwizola. Kukwizola ni ukuvuga ngo ariyaranja ku buryo uba ahantu hihishe. Niba warakoraga yenda akakumvisha ukuntu ako kazi kawe kari gutuma mushwana, akakumvisha ukuntu ako kazi kawe gatuma utamwitaho, akakumvisha ukuntu ako kazi kawe yenda nta n'ikintu kabamariye ko we azatekinga care nawe. Nuvuga ngo ibyo byose ari kukwizola, ni ukugira ngo azabone uko akukontrola, no kugira ngo ibyo agukorera bizagume muri silence. Abantu bo hanze ubundi nibo bagufasha kubona ko uri guhohoterwa, bagufasha kukwereka yuko ibintu uri gukorerwa atari ibyo, bagufasha kubona plan y'ukuntu wava muri ibyo bibazo urimo. Ariko yamaze kukwizola nyine agukoresha uko ashatse kose. Hari igihe akubwira ngo mwimuke, hari igihe umva ibintu byose ashoboye gituma ujya mu kato. Isolation ni nko kugushira mu kato ahantu kure utagera ku bandi. Akakumvisha uburyo ababyeyi bawe batagukunda, akakumvisha ukuntu inshuti zawe zigufuhira, ariyo mpamvu uhora ushwana n'abantu. Ugomba kureka izo nshuti kuko zidashaka umunezero wawe. Ibintu nk'ibyo no kuba ukuntu yakumvije ukuntu uri umuntu udasanzwe w'agaciro n'ibiki, bituma ibintu byose azakubwira nyuma yaho ngaho byose uzabyemera, kuko uzaba wumva ko umufitiye akamaro, ko uri umuntu nyine ugirana wumva umeze nkaho ufite confidence. Kuri etape ya gatatu rero atangira kugutera ubwoba. Abatangiye agasura isura ye nyayo ibitangiye kuza, ariho wanda bakubwira ati ntukazajya uvugisha uriya muntu,
wakomeza kumuvugisha akubwira ati ninongera kubona uri kumuvugisha tuzabonana, ninongera kubona wambaye ijipo ngufi bizagenda gutya na gutya. Ni handi watangiye kugwa sasa amategeko, aha kubwira ati 12:00 nzajya ngera ku kazi nsanga watashye wakarabye watetse wakoze ibi nibi. Umunsi uzagira ibyago agataha agasanga ntabwo ibyo byahiye, ugahita agenda kuri etape ikurikiraho. Iri terabwoba rero hari igihe rikorwa psychologiquement cyangwa mu bikorwa, bivuze ko ashobora kujya atangira amena nk'ibintu, amasahani, avuna intebe, akora iki, akora ukuntu umunsi umwe ari wo wazavuna gutyo, cyangwa akagutoteza mu bitekerezo, akubwira amagambo agukomeretsa cyangwa agutera ubwoba, kumvisha ukuntu nta n'ikintu wabaho utamufite. Etape ikurikiraho rero navuga ko ari nka gaslighting cyangwa apasa à l'action. Sasa uri kubushize yarakubwiye ngo ntago nshaka kuzongera kukubona wambaye ipantaro, ninongera kubona nzakuvuna. Uyu munsi rero ubwo arataha agasanga wambaye ipantaro, akubwira sinakubwiye ko utagomba kujya wambara ipantaro, akaba aragukubise gutyo. Cyangwa ahubwo sinshaka ko uzongera kujya winywera byeri tuvuge, kandi mwamenyanye wowe winywera byeri. Icyo nta nubwo ari ikibazo, niba adashaka kunywa byeri yabikubwira neza, niba bimubangamiye mukarekana, ariko ntagomba kuza kugukubita kandi mumenyana mwanazisangiraga by the way. Cyangwa mva nta kintu gitoya kibaho cyatuma atagukubita. Hari ukuntu umuntu yumva ngo agukubita ngo ko akoze ikintu cya danger, akantu gatoya ga creating attention, none gatuma abyutsa n'ibyabaye n'ibyakoze ibiki, none nijya gukubita akakubisha ukuntu ari amakosa yawe. Nuvuga ngo ngiye narakubwiye ngo ngomba kuzajya ndya umuceri utetse gutya na gutya, uyu munsi washyizemo umunyu mwinshi. Iyo ikaba reason ituma ari buze kugukubita, kandi yamara kugukubita agahinduka agakumvisha uburyo ari wowe watumye gukubita. Ni amakosa yawe. Urumva mba mvuye ku kazi ndushye, boss wanjye twashwanye yambwiye nabi, none ngeza nonjonje nsanga n'ibiryo ntago bimeze neza, bitandakara ndagukubita. Ako nawe nuzajya unyumva ntago ibingibi bizongera kujya bibaho. Ariko ibyo bari ukubeshya, kuko nicyo ngicyo nugikora azazana ikindi nacyo. En fait nta muntu uri parfait, twumvikana. Ntago bibaho ko ushobora guhora ushimisha umuntu igihe cyose nubwo waba ubyifuza. Rero kuri we iyo wakoze ikosa, iyo wakoze ikintu gitandukanye n'ibyiyumviro bye, bitandukanye n'ibyo yumva ashaka, umuti aba ari kugukubita. Mbere yuko noneho nsubiza cya kibazo twari twavuze ngo kubera iki batagenda, twabanza tukibaza ngo ese ubundi ni iki gituma abantu bamwe na bamwe, cyane cyane abagabo, impamvu nakunze kuvuga ku bagabo nuko plus de 80% y'ihotera rikorerwa mu ngo usanga ari abagabo barikoreye abagore, ariko ndabizi ko hari n'abagore bahohotera abagabo babo. So icyambere aba ari personality y'umuntu, nka kuriya nakubwiye umuntu uri narcissistic, hari igihe usanga yarakuriye mu rugo nawe bamuhohotera, bigatuma avamo umuntu umeze gutyo. Abantu bakabiri usanga bameze gutyo, hari igihe usanga ari ko afite anger management issues, ni wango ntago ajya basha kwikontrola. Yagize umujinya aramena arakubita, ntago ajya basha kwikontena. Kuri bo bumva ufite umujinya ukumva urashyushye, ukikalma ukikontrola, we ntago ubwo bushobozi aba bufite. Iyo kije nyine ahita gisohora akakigushiraho. Icya gatatu, hari abantu baba bafite ibibazo bya substance abuse, no kuvuga ngo baba bakoresha ibiyobyabwenge, barabaye imbata z'ibiyobyabwenge. So hari correlation hagati yo kuba ufite addiction, no kuvuga ngo ufite ububata. Iyo mvuze ibiyobyabwenge rero n'inzoga ziba zirimo. Alcoholism nayo ni indwara imwe iri muri addiction. So nubwo bubata butuma iyo yarangije kuba high, iyo yarangije kumera gutyo, nabwo hari igihe ajya muri episode yo kugira umujinya udafite aho uturutse, yarakariye isi, yarakariye ibyatsi, yarakariye izuba, yarakariye imvura, ari niyo high, habone ko ari kugukubita cyane.
we yumva ari gukubita gahoro cyangwa atari no gutekereza. None n'umuntu usanga afite ibyo byose hamwe. Ngaho rero imagine aba ari narcissistic, akaba akoresha ibiyobyabwenge, afite n'iyanga management. So ubu uri mu muriro, mwitanura mu muriro utazima. So now that namaze gukliaringa utwo tuntu, ngira ngo tugende sasa aho turi buganire ku mpamvu batagenda. Ibyo nabivuga kugira ngo nsasire imyumvire yacu, twumve sasa uburemere bw'ibi bintu n'impamvu biba bikomeye ku bantu kuva mu ngo bahohoterwamo gutyo. So imwe mu mpamvu ituma abantu baguma mu ngo bahohoterwa ni denial, ni cyangwa hayinjyawe na trauma bonding. Ari nka kwa kundi uba uri mu kintu ariko ukanga kwemera ko kimeze uko kiri. Ni ukuvuga ngo aba yaranze kuva kuri ya etape yo kumva yuko bamubwiye ko ari igitangaza, ko ari umukobwa mwiza, ko adasanzwe, kugira ngo shiftinge yumve ko uwo muntu wamubwiraga ibyo bintu yamubeshyaga cyangwa ari we wahindutse akaba ari kwitwara gutyo. Ukabona ntabwo ari kubiprocesinga neza. Ni nayo mpamvu akenshi usanga abantu bahohoterwa ari umuntu ufite akazi, ufite amafaranga ku kazi ke, akaba ari na CEO cyangwa ari boss, ariko wagera mu rugo ugasanga afite umugabo umukubita, kandi uwo mugabo ugasanga hari n'igihe ahembwa make kumurusha, cyangwa atanakora, cyangwa ari imburamukoro, cyangwa ari iki. Yarabaye mu alcoolique nyine, atakijya no ku kazi baramwirukanye, yirirwa mu rugo ariko agakubita umuntu kandi ari we umutunze, you know. So muri iyo denial rero bo baba bumva nuvuga ngo ubundi ikosa rimwe umuntu uhohoterwa aba yarakoze no gukunda. Ni ryo kosa ryonyine aba yarakoze. Babandi bose bavuga ngo ese ngo wakoze iki ngo bagukubite, ngo wamuca inyuma, ngo wakoze iki, ibyo byose njye sinemeranywa nabyo. Nemera ko ikosa rimwe umuntu aba yarakoze ni ugukunda, ugakunda umuntu utagakwiye kuba ukunda, ukaha urukundo rwawe umuntu utari urukwiye kwa. So nkuko nabivugaga, bene aba bantu usanga afite ibintu byose, afite n'ubushobozi bwo kubivamo ariko ntabivemo, niyo denial. Noneho kuri we iyo umubashije aba yumva ari umugore ahubwo ukomeye, aba yumva ari strong, ku buryo aba yumva ko ari umugore ukomeye uri kwihanganira umugabo we uzahinduka mu minsi iri imbere, kandi ko ari we wenyine ufite ubushobozi bwo gufasha uwo mugabo guhinduka. Ni ukuvuga ngo kuko iyo bamaze kumukubita habaho episode yo kwiyunga. Muri icyo gihe cyo kwiyunga rero nibwo yiriza akaba ati sinzongera kugukoraho, sinzongera kugukubita, urabona ubundi ni wowe utuma mbasha no kwifata, ubundi ndi umuntu mubi, nuzansige, unsize napfa, unsize nabiki, cyuva haba harimo na chantage ukuntu. So baba bumva ati mvuye hano uyu mugabo nkunda nabamutireranye mu bihe bibi, kandi twarumvikanye ko tuzakundana mu bibi no mu byiza. So we yumva ko ari phase, ni phase mbi uwo mugabo we arimo, ariko azaba mwiza, azakira, bizashira. Impamvu ya kabiri rero ishobora gutuma umuntu atagenda nuko kureka umuntu uguhohotera, kureka uwo muntu uri narcissistic, kurekana n'uwo muntu biba biri very very dangerous. Urebye zino etape zose aba yaramuremyemo ubwoba nkuko nabikubwiye. Ubwoba apana ubwoba busanzwe, ariko ubwoba bwatari. Rero nk'iyo harimo n'abana, aba imagine ukuntu ntagashobora kugenda ngo asige abana, kuko uwo mugabo azasigara akubita abana. Ibyo yakoreraga mama wabo n'abana bazasigara. Buri gihe uko azajya atagasanga mama wabo ntagahari, abana baraho ahita bakubita yibutse ko mama wabo yabasize. Rero wowe warabyutse iryinyo ryaravuyemo, barakuvunya barakubise ku rukuta, sintekereza ko wabyuka bati ndagiye abana banjye ndabasize. Noneho hakaba n'igihe usanga nta kuntu uri bumucike. Cyane cyane nka hano usanga abagabo bica abagore mu bintu nk'ibyo. Nuvuga ngo aba yarakubwiye ati niwibeshye ukansiga nzakwica. Umunsi wabyutse ukagenda aragukurikirana kugeza aho wagiye, kandi koko akanakwica, cyangwa kwica muri umuntu wawe cyangwa kica mama. Hari abantu ntabwo biba biri dangerous kuri wowe gusa umusize, biba biri dangerous no ku bantu bose bari around yawe, abantu bose bagushyigikiye, abantu bose bagukunda, bose bashobora kubigenderamo. Impamvu ya gatatu rero ishobora gutuma umuntu uri mu rugo ahohoterwa cyangwa
uri muri mu rugo rurimo violence ni mu kinyarwanda nabyita gute kuba utari utigenga mu buryo bw'amafaranga. Bivuze yuko muri ya etape yose wibuke ko hari ababaye akubwiye ngo ureke akazi cyangwa yarabikoze ku buryo uguma ahantu ari we ugufiteho control. Noneho hari n'igihe musanga mwarahuye kubera ko we yari afite amafaranga wowe udafite amafaranga, ukavuga uti mbonye umugabo w'umukire. Cyane cyane aba bantu, iyo ni sije ndaza kwivugaho nyuma, nayo yari point ikurikiraho, so reka mbe nyiretse. Anyways, nandi kuvuga yuko iyo udashobora gukora plan, ni ukuvuga ngo twumvikane niba ubana n'umugabo wawe n'abana, ntabwo ushobora kubyuka gutya gusa uvuge ngo ndagiye udafite aho uri bujye, udafite n'ijana, udafite n'ikintu na kimwe. Nk'iyo mufitanye n'abana noneho utuze ati ningenda abana banjye ntabwo bazongera kujya ku ishuri, bazajya kuba mayibobo. Iyo urebye rero ukabona uba umeze nk'imfungwa. Tumenye ko amafaranga ni power. Rero ariyaranja ku buryo imwe muri power ari bukugireho ari uko ubu dependinga kuri we, ari we uguprovidingira, ari we ukugaburira, ukwambika, wishyura uryama, wishyura ibintu byose, ku buryo anakumvisha yuko umunsi azanga kuguha amafaranga kuko nawe urirebwa bati nta kindi kintu nakwimarira. Ari naho handi hiyo power usanga tuvuge ari umuntu uzwi cyane, kuri iyo power ye deja biba binakomeye kuko biba bigoye iyo umuntu azwi cyane. Tuvuge umuntu ngo ni umuminisitiri akaba akubita umugore we, biragoye cyane nk'umugore kuza akavuga ngo minisitiri kana karankubita, cyangwa pasiteri wirirwa ubonekerwa ukiza indwara ukora iki ngo umugore we ngo azaze kuvuga ngo ajya nkubita. Nta n'umuntu wabyemera kuko hanze ni umuntu mwiza, hanze ni umuntu uri perfect, hanze ni umuntu ufasha abakene, ni umuntu utitira akabonekerwa, ni umuntu abantu bose bubaha. Minisitiri like iyo power afite deje ituma naho warega nta muntu wakwemera ibyo uri kuvuga, ati ni bya bindi by'abagore or ibintu nk'ibyo. Icya kane rero ni imyaka nari kwifatanya n'iyo power. Ni ukuvuga ngo hari ukuntu umuntu ino mu Rwanda turabyiharaje, abakobwa basigaye bajya gukora ubukwe ari batoya cyane, batazi ubuzima, batazi ikintu na kimwe. Ubundi iyo urangije segonderi ugahita ujya gushaka umugabo, ntabwo uba uzi kubaho, ntabwo uba wumva, uba uvuye aho ababyeyi bawe batekinga care yawe, ababyeyi bawe baguprovidingira, ababyeyi bawe bakubeshaho, ukahita ukora transition yaho uhise ujya aho umugabo ariwe ukubeshaho. Iyo utigeze ufata umwanya aho ngaho hagati ho kwibeshaho, bituma wumva ko nta bushobozi ufite bwo kuba wagira ikintu wigezaho, kuko ubuzima bwawe bwose hari umuntu wakubeshagaho, hari umuntu waguprovidingiraga. Sinzi ibyo kintu kiri kumvikana. Imwe mu masomo twakura muri ibi bintu ni ukugira ngo abakobwa bareke kwihutira gukora ubukwe batazi ibyo bagiyemo, batazi ibyo bashaka, aho uba wari fixinze icyerekezo cyo kuvuga ati ngiye ndashaka kuzagira umugabo umeze gutya na gutya na gutya. Noneho warangiza ishuri wabona umuntu ufite kamwe muri utwo tuntu washakaga, tuvuge ko ari amafaranga cyangwa afite utugambo turyoshye, ukabura shyuhaganye uragiye. Ntabwo wanje kumwigaho, ntabwo wanje kumenya ngo ese atekereza gute, ese arakara gute, ubundi yitwara ate iyo haje ibibazo hagati yacu n'ibindi nk'ibyo. No kumenya yuko umugabo atari we mana yawe, urashoboye, wa mugani ngo tinyuka urashoboye. Iyo wabaje kumenya ubuzima wibeshaho, uzi kujya ku kazi ukabona umushahara wawe ukigurira ibyo ushaka, nta muntu uzaza gupfa kukuzoweya no kukwifatira uko abonye kose, kubera ko urabizi ko wari umeze neza, wabagaho umufite. Rero atanahari wakomeza ukabaho siwe kamara. Nsoza rero muri conclusion navuga nakwisabira societe yacu utuntu dukeya cyane. Cyambere ni ukureka kujudginga umuntu
umuturanyi wawe, inshuti yawe, ngo uvuge ngo ni inzanga, ngo nta bwenge bafite, ureke no kumufasha, ureke no kumwumva, ngo kubera ko ari mu rugo bamukubita bamuhohotera, ukaba waramubwiye ngo aruvemo ntaruvemo, ugatuma ati ntuzongere no kumbwira ibibazo byawe, ntuzongere gukora iki. Ndagira ngo tugire empathy, sinzi ukuntu empathy nayita mu kinyarwanda ntuka, ariko ni ukugira kwishyira mu mwanya w'uwundi muntu, ni empathy nyine sinzi kubona irindi jambo nakoresha, ni situation ubundi umuntu utarahohoterwa cyangwa umuntu utarakuriye mu rugo bahohotera mama we, hari situation umuntu aba adashobora kumva atarayibamo. So kuba udashobora kuyumva ntabwo bikuraho ko ushobora kugirira impuhwe umuntu uri kuyibamo ngo uwishyire mu mwanya we igihe gito gusa, nibwo usobanukirwa neza ukuntu ari situation iba ikomeye. Ntabwo aba ari tiktak nko kubitekereza ngo ndabyuka mfunga ivalize yanjye ngende, ntabwo byamukundira kuko arafungiranye ahantu. Hanyuma kugira ngo tubaze wahohotewe, ngo ese wari wakoze iki, ese kuki utagiye, tubaze noneho ibibazo bifite akamaro, tubaze ngo ese twagufasha gute, twibaze ngo ese uriya muntu uhohotera abantu twamuhagarika gute kugira ngo atazongera kujya ahohotera abandi. Ikindi kintu tukwiye kumenya nuko iki kibazo cy'ihohoterwa ntabwo ari ikibazo cy'abagore gusa. Hari ukuntu abantu bakigize ngo ni ikibazo cy'abagore kuko aribo bakunda guhohoterwa, ngo ni ikibazo cya sosiyete yose, kuko ubushakashatsi bwerekanye yuko abana b'abahungu bakuriye mu ngo abapapa babo bahohotera ba mama wabo, haba hari chance nyinshi, haba hari nanjye kuvuga amahirwe, ariko twavuga umwaka mwinshi w'uko uwo muhungu azakura akavamo umugabo uhohotera abagore. Hanyuma umukobwa wakuriye mu rugo papa we ahohotera mama we, haba hari chance nyinshi yuko uwo mukobwa azajya kuba mu rugo ahohoterwamo, azajya gushaka umugabo umuhohotera. Ibyo ni ibintu biri psychologique, tubigiyemo. Hari video nigeze gukora mvuga ukuntu umugabo like papa wawe niwe uburi umukunzi wawe wa mbere, bivuze niwe figa yawe ya mbere y'urukundo. Iyo wakuze ubona ko urukundo rwe arutanga akubita akazana indabo, akubita akazana shenete, akubita akazana iki, uzagira tendance yo kureproduiza that same pattern. Uzagira tendance nawe yo gushaka umugabo ugukubita, kuko nibwo buryo wakuze uzi ko papa akunda mama kandi amukorera gutya. So nanjye bankoreye gutya niko bigomba kugenda, ni bisanzwe, niyo sign y'urukundo ku bagabo. Nsoza no video rero imaze kuba ndende, ikintu kimwe watahana nuko tugomba ku breaking the silence, kubivuga. Biba bikomeye cyane ku muntu uri guhohoterwa kuba yabivuga, ariko ni byiza ko muri iriya ya Teta harimo ko nabonye umugore wa Chameleone ari we wabishyize hanze, ko bari batangiye kubicecekesha n'ibindi nk'ibyo. Muri uko breaking the silence rero ndagira ngo tuyibreakingane urukundo. Niba ari ikintu cyambabaje cyane ni ukumva inshuti za Teta ziri gukora ama interview ziri kuvuga ngo Teta ngo munyihanganire, biri very emotional, but bavuga ngo Teta akunda gukubitwa, yakubitwaga kuva kera, bakabiseka ngo aramudunda, ngo kumva ngo biri kuvuga ngo ngo really ushobora kumbwira nk'ikintu kiba gisekeje muri ibyo bintu. Yigo ku breaking the silence ya kuyi breaking mu buryo bwiza, mu buryo harimo urukundo. Niba ushaka guhamagara abantu ngo bafashe kanaka kuva muri iyo situation arimo, ariko ntubigire urwenya, ntubigire inkuru ishyushye, really ntitubikore mu buryo bwo gusebanya,
kuko nabonye abantu benshi bavuze kuri Teta bari mu rwego rwo kumusebya no kumuseka no kumuharabika n'ibiki byose nta rukundo rurimo. So nizere ko hari ikintu kimwe cyangwa tubiri wavanye muri iyi video. Hanyuma like, subscribe, share, sangiza abagenzi bawe iyi video igere kure hashoboka, kuko ndabizi ko hari abantu benshi bari muri situation nk'izi ngizi navuze bakeneye kumva ko batari bonyine. Ntabwo ari wowe gusa uri guhohoterwa, ntabwo uri wenyine. Imwe mu mpamvu baba banabihisha bakora ikintu uko babumva banasebye, ariko ntabwo ari bo bagomba guseba umuntu uri kubahohotera, umuntu uri kubakubita, umuntu uri kubaraza. Irya jambo bakoresha ndaryibagiwe, niwe ugomba kugira isoni, not the victim. So mwakoze rero, murakaraba. Ciao.